inshuti bavandimwe mukurikiye iki kiganiro mugererwaho na studio ya chaîne YouTube ya Tribune Franco-Rwandaise na Grand Lac Synergie mbaje kubaramutsa. Ikiganiro cy'uyu munsi kiriga ibibera mu Burundi no mu karere k'ibiyaga bigari, ibirebana n'umubano hagati y'u Burundi n'u Rwanda n'icyemezo cyafashwe n'umuryango wa Francophonie, Organisation Internationale de la Francophonie, cyakomoreye u Burundi kikavuga ko kibuvanyeho ibihano cyari cyarabuhaye mu 2015. Turibaza impamvu ibyo bihano byari byarafashwe, twibaze n'impamvu Perezida Kagame w'u Rwanda yashingiyeho avuga ko yifuza kugirana umubano mwiza n'u Burundi kandi kugeza ubu atari ko byari bimeze. Iki kiganiro rero gifashijwemo n'umuvandimwe Ombe Nyamombeza, muzi mwese. Nyamombeza ni inshuti y'umuvandimwe, ni umuvandimwe w'umunyekongo ukunze kugaruka mu biganiro birebana n'u Rwanda n'akarere k'ibiyaga bigari. Ubu rero nkaba nifuje ko uyu munsi twasesengurira hamwe ibibera mu karere kacu, cyane cyane izo ngingo ebyiri ngarutseho mu kanya. Ngira ngo nsabe bwana Ombe Nyamombeza kubaramutsa. Murakoze cyane muvandimwe Jean-Marie Vianney kuduha ijambo muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Ndabaramukije kandi ndamutsa n'abantu badukurikiye n'abazadukurikira muri iki kiganiro, abavuga ikinyarwanda, abacyumva bari mu Rwanda, mu Burundi, muri Kongo, ndetse n'abandi bari mu mpande enye z'isi yose. Muraho, murakomeye. Nguko umuvandimwe Jean-Marie Vianney yarabivuze, iki kiganiro turibanda cyane kuri izo ngingo ebyiri yaravuze, cyane cyane zirebana n'igihugu cy'u Burundi, ariko kize kugeraho kivugaho ku Rwanda no kuri uriya muryango wikubiyemo ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa bita Francophonie. Ubu ngubu uyobowe n'uwahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda, Madame Louise Mushikiwabo. Murakoze. Murakoze cyane muvandimwe Ombe. Ndagira ngo kubirebana n'u Burundi twibukiranye ko mu minsi ishize, mu kwezi gushize, Burundi n'akarere twese n'inshuti z'u Burundi twagize ibyago bikomeye, dutakaza Perezida Pierre Nkurunziza. Perezida Pierre Nkurunziza yapfuye by'amanzaganye rwose, nta muntu wari ubiteze, uretse ko n'ubundi ntawe utegereza ko umuntu yapfa, ariko byo byaje ari inkuru mbi cyane kuri twese kandi byahinduye ibintu byinshi mu karere kacu. Aho Imana rero imusubiranye, ubwo byabaye kandi u Burundi burangije amatora ya perezida mushya, hatowe murabizi Perezida General Evariste Ndayishimiye. Perezida Ndayishimiye rero yageze aho hashize igihe gito, kuko ubundi yarateganyije kuzarahira mu kwezi kwa munani, ariko byabaye ngombwa ko arahira kugira ngo u Burundi butajya mu gihe kitari cyiza cyo gutegereza ko perezida mushya yajyaho, kandi cyugarijwe n'ibibazo byinshi, cyane cyane iriya ndwara ya coronavirus, ariko no ku mipaka n'ibihugu bimwe na bimwe byo mu karere hakaba hari umwuka mubi hano ku runturungu. Ubwo rero byabaye ngombwa ko hajyaho perezida mushya, ararahira, none ibintu bitangiye kongera kugenda neza nk'uko byari bimeze igihe cya perezida Nkurunziza. Hagati aho rero amahanga anyuranye, ibihugu byo ku mugabane w'i Buraya, muri Amerika n'ahandi, byagiye bigaragaza ko bishyigikiye ubutegetsi bushya bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ntawemewe kandi ko hagati y'u Rwanda n'u Burundi hatari umwuka mwiza cyane. Icyatangaje abantu benshi rero ni uko ejo
perezida Paul Kagame yavugiye mu ruhame mu nama yayoboraga ko ategereje ko Uburundi bumugana, ko we ari tayari kuzagarura umwuka mwiza hagati y'ibihugu by'abavandimwe by'u Rwanda n'Uburundi. Muvandimwe Ombe, rero twese turakuzi, uri inararibonye, ukurikirana hafi ibibera mu karere k'ibiyaga bigari. Icyiza ni uko uvuga n'indimi zaho zose kandi utari umunyarwanda, utari umurundi, ariko ni impano Imana yaguhaye, niko navuga, kubuza indimi za hariya mu gace k'iwacu zose. Iyo wambutse Rusizi ukagera mu Rwanda uvuga Ikinyarwanda, waba hariya hakurya ukavuga Amashi cyangwa Igiswahili cyangwa ukavuga Ihingara n'ibindi, wagera mu Burundi ukavuga Ikinyarwanda n'Ikirundi bifatanye bisa. Nagira ngo ufashe abakurikiye iki kiganiro kumva neza icyaba cyihishe inyuma y'amagambo yavuzwe na Perezida Paul Kagame, agaragaza ko yifuza kugirana umubano mwiza n'Uburundi. Ese usanga ayo magambo ari amagambo yakwizerwa, cyangwa ashobora kuba afite icyo ahishe, cyangwa se koko arubaka, cyangwa se mu Burundi haba hari ikintu gishya cyabaye cyatuma perezida w'u Rwanda agira icyizere atari afite mbere? Ijambo ni ryawe muvandimwe Ombe. murakoze cyane kuri icyo kibazo musabye yuko twatangaho igitekerezo. Ni ikibazo cyiza, ariko nanone ni ikibazo kitoroshe iyo ukurikije amateka y'akarere cyangwa se amateka y'ibihugu byacu byo mu karere k'ibiyaga bigari. Urabona, ntago bishoboka ko wagira abaturanyi wamara kubagira iwacu tuzi ko iyo ugize umuturanyi mwiza uba ufite n'amahirwe, ariko kubona umuturanyi apfusha ntumutabare, umuturanyi yagira n'ibirori ntubitahe, ahubwo nyuma y'ikiriyo baramaze gushingura, baramaze kurangiza iby'ikiriyo bijyanye n'ikiriyo byose, witurije wigaramiye iwawe mu rugo, nyuma y'ibirori byabaye nabyo nabyo ntubyitabire, ahubwo akaba ariho ufata ijambo ushaka kumvisha wa muturanyi yuko umukunda kandi ko witeguye kurambura akaboko ngo mushikirane, muganirane, musabane, mugendereranire. Yego, ni byiza, cyabe ari igitekerezo cyiza, kibaye ari igitekerezo kivuye ku mutima kandi kirimo ukuri, kidafite ibindi gihishe inyuma. Usibye ko n'uwo muturanyi ntago numva ko yahita apfa kukwizera ako kanya. Nawe ni umuntu arahita yibaza ati se ejo bundi narapfushije ntiwantabara, ngira ibirori ntiwabitaha, warangiza ngo urambuye akaboko ngo urashaka ko ngo tugirane umubano n'umushikirano. Ni aho abantu baba bumva ko erega burya baca umugani ngo ubwenge bwari bwinshi nuko bwamenywe na bose. Wenda reka mve mu guca imigani mvuge ndasa ku ntego. Umubano wabayeho hagati y'u Rwanda n'Uburundi bigitangira mu ntangiriro wari umubano mwiza cyane, ukuntu Paul Kagame na Perezida Nkurunziza bagendereranaga, bari bafitanye, ibihugu byabo bifitanye ubuhahirane bwiza, cooperation nziza. Ariko mu kanya gato nk'ako guhumbya, Kidovya iza kubizamo. Kidovya uko yaje kubizamo rero byaje kuzana umuka utarabaye mwiza hagati y'ibi bihugu byombi, kugeza naho umwe muri abo ba perezida cyangwa kimwe muri icyo gihugu gitangira gukoresha imvugo isa naho
gishaka cyangwa se uwo muperezida ashaka gukanga undi, bigeza aho umubano uba mubi cyane. Byumvikana yuko Kigali irimo irashigikira abari gushaka gukuraho ingoma ya Perezida Nkurunziza, ndetse byaje kugera aho biranavugwa ko muri kudeta yari yarateguwe mu myaka yashize yo gukuraho Nkurunziza yuko yari ishigikiwe cyane na Perezida Kagame. Ndabivuga uko nagiye mbyumva, uko nagiye mbisoma, uko twagiye tubikurikirana, ndetse bikanavugwa yuko bamwe mu bari barabiteguye bamaze kuganzwa, bamaze kurushwa imbaraga n'abari bashigikiye Perezida Nkurunziza icyo gihe, baje kugenda bajya i Burundi, bajya mu Rwanda barabakira, ndetse ku buryo bamwe muri abo bari baragiye mu Rwanda twumvise yuko baje guherwayo imyitozo ya gisirikare, bamwe n'ubu baracyariyo. Umugambi ni wa wundi bari bafite wo kugaruka mu Burundi ngo baje gufata ubutegetsi, ariko kugeza ubu turumva yuko hari abahawe intwaro, abahawe imyimenyerezo ya gisirikare, babarungika muri Kongo mu karere ka Sud Kivu, mu misozi miremire yo muri Haut Plateau, ari hariya Iminembwe. Intego rero ngo ikaba yari yo kujya kwikusanyiriza yo nyine bahuza imbaraga bazamanuke bagiye gutera u Burundi, ariko urumva ko bari baturutse mu Rwanda. Rero kuba u Burundi nabo bwarumvaga izo nkuru ati abaturwanya, abashakaga guhirika ubutegetsi baracitse bagenda bagiye u Rwanda barashigikirwa, none u Rwanda rwarabateguye rubajyana mu mashamba ya Kongo, iyo bari gutegurirwa kugira ngo bazagaruke baje kurwana. Ibyo ni ibintu byagiye byumvikana cyane. Ibi bimaze iminsi dukurikirana twumva ukuntu bagiye barwanira mu kiyaga kimwe gitandukanije u Burundi n'u Rwanda. Izo ni inkuru zitakiri zo gushakisha n'impamo. Abantu bagapfa ku mpande zombi, ndetse ndumva no muri ibi byumweru bibiri bishize niba atari kimwe n'igice, ejo bundi twumvise yuko nanone bari bongeye barwaniye muri icyo kiyaga. Ariko ibyo si byo ndi gutindaho, gusa icyo nashatse gutindaho, ese ni gute umuntu yakwanga kugutabara wapfushije? Ni gute umuntu yakwanga gutaha ibirori watahije ubukwe se, yenda tuvuge se, ariko bwaca mu gatondo akashaka kukwereka ko afite umutima mwiza wo kugira ngo agusange musabane? Aho hantu harimo akantu kihishemo, kandi amaherezo burya ngo ijoro riratinda riba rirerire, ariko amaherezo umuseke ugatambika bugacya. Ntago numva ko umukuru w'igihugu Perezida Evariste ari buhite ashirwa amakenga izo mpuhwe Kagame azanye, mbese hadaciyemo na kabiri. Kandi ikindi se, ese ko atavugaga rumwe na Nkurunziza, yari ategereje ko Nkurunziza abanza agapfa kugira ngo abone agire wa mutima wo gushaka kongera gushikirana n'u Burundi? Ese tuvuge ko ikibazo cyari Nkurunziza? Ese ikibazo cyari system? Ese se ko Perezida Nkurunziza na Perezida Evariste bakomoka mu ishaka rimwe, kandi ko mbona Perezida Nkurunziza mbere yuko atabaruka yarashigikiye cyane Evariste, yaramwamamaje bishoboka, amatwara ya Evariste tukabona mbese asa n'ushaka kugera ikirenge mu cya Nkurunziza. Aho tujye ku ruhande rumwe n'urundi dukome urusyo n'ingasire, twavuga ati ni byiza cyane niba Perezida Kagame ageze aho akikubita agashi, dore ko u Rwanda rufitanye imbibi n'ibihugu niba atari bingahe harya ni 4 ndakeka: Kongo, Uganda, Tanzania n'u Burundi. Ariko ibyo bihugu byose uko ari 4, nta gihugu na kimwe acana n'uwaka nacyo, usibye kwa kundi
abeshabesha Felix Tshisekedi wa Kongo. Felix nawe akagira ngo yabonye umupartner wo gukooperatinga nawe, ariko wasanga nawe ari kwa kundi yigeze abwira Kikwete aturisaraganga ati nje uko nteye ati ndakure kukisaraganga ati nkazagutegera mu nguni imwe gusanga gukotora. Ese iryo kocora ryiwe ntago ari ryo ryaba rimukurura kuri General Evariste bakunda kwita ngo ni Neva? Ese iryo kocora ryiwe ntago ari ryo ryaba ryihishe inyuma ya Felix Tshisekedi, dore ko Felix Tshisekedi we kugeza n'ubu umutekano w'igihugu wamunaniye? Hagati aho rero tutari twagaruka ngo wenda tuje ku bibazo bya francophonie. Urabizi ko u Rwanda n'u Burundi bahuriye muri East African Community, ariko amacenga bagiye bacengana mu manama yabo. Kagame yabaga yumva ko u Burundi bwagiyeyo cyangwa se Nkurunziza ari bugeyo, Kagame agasiba muri izo nama zabo za East African Community. Nkurunziza nawe yaba yumva Kagame ari bugeyo, nawe akabisiba gutyo kugeza n'ubu. Noneho ahubwo ejo tumvaga ngo barimo barashakana none ko birukana n'u Burundi muri iyo East African Community. Sinzi ngo hari ibintu by'imisoro wenda batagiye bishura n'imisanzu n'ibiki. Ubwo rero hagati aho wareba n'abantu bose bakora analysis kuri ako kaboko President Kagame arambuye, nta muntu wahita ugashira amakenga, kandi na President Evariste nawe si umwana n'ibyegera byiwe sabana. So reka tubihe igihe turebe, ariko ndakeka ko hakiri kare kuko ahanyereye ntago hari huma rwose. N'igisebe cya aho umuntu yari aho Burundi bwariwe n'ico gisebe ndikirakira ku buryo Burundi bwaba bwibagiwe akakanya. Murakoze. Murakoze cyane muvandimwe Ombe. Analyse ukoze rwose, ubusesenguzi ukoze bujyanye n'ukuri, wibukije ibyagiye biba byose, wibukije ukuntu Burundi bwatakaje perezida wabwo nyakubahwa Pierre Nkurunziza. Ubutegetsi bwa Kagame ntibugaragare ngo bwifatanye nabo. Perezida Kagame ubwe ntacyo yigeze avuga, ahubwo yatumye Premier Ministre, Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda niwe wohereje ubutumwa. Ukibaza niba u Rwanda nta perezida bikigira. Wavuze n'ibindi byose byagiye biba nk'inkomyi u Rwanda rwagiye rushyira imbere y'u Burundi, cyangwa bushaka kwivanga mu bibazo byo mu gihugu cy'u Burundi. Umuntu yakwibutsa ikintu gikomeye nanone cyabaye mbere y'ibihumbi 2015 kuva muri 2014. Wibuke ko guverinoma y'u Rwanda mu ijwi rya Madame Mushikiwabo Louise na Perezida Kagame ubwe bakomeje kujya bibasira u Burundi, bavuga ko mu Burundi hagiye kuba jenoside y'Abatutsi. Icyo kintu cyarabaye, abantu bakibaza batesi iyo jenoside baraye bayirose bayivanye. Abarundi bakabinyomoza, ariko mu Rwanda bagakomeza kubivuga kugeza naho muri 2015 igihe habaga nyine ya kudeta yaburiyemo. Nabwo nicyo bari bitwaje bavuga ngo iyo kudeta izanywe no guhagarika jenoside itegurwa bashaka gukorera Abatutsi. Nk'uko mbese muri 90 FPR yateye ivuga ko mu Rwanda bibasiye Abatutsi, ko baje kubihagarika. Iyo umuvandimwe atangiye kugutunga agatoki akorera jenoside nge nsanga itanashoboka mu Burundi, kubera ko mu Burundi bafashe ibyemezo n'ingamba zikomeye cyane zo gukumira nyine ko habaho jenoside, ko hakongera kuba jenoside, kuko muri 1972 yarabaye. Bageze aho nyuma y'intambara muri 2000 baricara baraganira bati reka dushyiraho inzego zo gukumira jenoside, zo gutuma ubwicanyi nka buriya butongera kuba. Muzi ko intambara yatangiye aho bivuganiye Perezida Ndadaye muri 1993 umwaka urangira kwezi kwa 10. Noneho abari mu ishyaka ya Perezida Ndadaye n'abandi
bari batangiye kwicwa bo mu bwoko bw'abahutu barivumbagatanya bafata intwaro bajya mu ishyamba. Ariko intambara irangiye mwibuke ko bavuze bati twe icyo dushaka ntabwo tuje kwihorera, ntabwo dushaka kwihorera ku batutsi, kuko abatutsi atari bo batwishe, twishwe n'ingoma yariho yariyobowe ku gihe cya Micombero, Bagaza, Buyoya wa mbere wa kabiri. Icyo dushaka ni amahoro, reka rero twumvikane. Bumvikana ku masezerano bemeje ko kuva muri uriya mwaka abarundi bazajya bagabana ubutegetsi, bakahurira mu butegetsi inzego zose, institution zose, cyane cyane z'igisirikare n'igipolisi, kugira ngo amoko yashyamiranaga, yakunze gushyamirana kuva nyuma ya independence y'abahutu n'abatutsi, kugira ngo atazongera kurwana, atazongera kumarana. Noneho tekereza rero ukuntu muri 2014 na 2015 na nyuma yaho ubutegetsi bw'u Rwanda bwagaruye icyo kintu cyo kuvuga ngo ubutegetsi bwa Nkurunziza bwa CNDD FDD burashaka gukorera abatutsi genocide, kwari kugira ngo bongere basubize Uburundi inyuma. Mbere yaho mbese bumvikaniye kuri ariya masezerano ya Arusha. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ku bwanjye nkeka ko Perezida Kagame uko muzi biriya koko yavuze ejo iyo gusa n'utanga kado y'amahoro, kuko ntabwo yavuze ati ndifuza ko u Rwanda n'u Burundi byasubirana. Yaravuze ngo abarundi nibashaka amahoro ngo nawe ngo azabyitabira, ni nk'aho bahaye kado. Twese twakwishima ibihugu byacu dukunda bisubiranye, hakaba amahoro koko, hakaba ubutwererane, hakaba solidarite, biriya bihugu byombi bikongera bigasubira mu mwanya byari bisanganywe muri Grand Lac no muri Afurika y'Iburasirazuba no mu karere muri rusange. Byadushimisha, ariko rero bisaba ko abayobozi b'u Rwanda, abategetsi b'u Rwanda babanza bakagaragaza ko bisubiyeho burundu. Naho ibyo kujya gushimashima ubutegetsi bushya bw'u Burundi, cyane cyane Generali Neva ariwe Generali Evariste Ndayishimiye, biriya ni ibintu by'ibihenda abana, kandi tuzi twese ko abarundi ari abantu basobanukiwe na politike, basobanukiwe na diplomasi. Icyo nakwifuza gusa, icyo nabwira abarundi abavandimwe bacu ni uko bagomba kwirinda kugwa mu mutego. Bigaragara ko Perezida Kagame hari ikintu ahisha inyuma y'umugongo. Bagomba rwose kwirinda kugwa mu mutego. Ubucuti bwa Kagame tuzi aho bugarukira. Aragenda akagusekera, akakwizeza ibitangaza, kandi inyuma y'umugongo afite inkota, yarangiza akagusogota. Ntacyo dupfa nawe by'umwihariko, ariko nuko kuva na kera hose amasezerano yagiye asinya cyangwa ubwumvikane yagiye agirana ari abanyarwanda ari n'abanyamahanga byarangiye asogose, byarangiye abasogose. Ntabwo rero twivanze muri diplomasi y'u Burundi, ariko njye nk'umunyarwanda ukunda abarundi n'abanyarwanda nakwifuza ko kuko haba amahoro hakaba ubwumvikane. Ariko nkeka ko Perezida Kagame yari akwiye gukora ikintu kimeze nko gusaba imbabazi. Amagambo kurega igihugu ngo kirashaka gukora jenoside ntabwo ari ubuvandimwe, ni icyo mu gifaransa bita inamicale. Ni ikintu kitagize aho gihurira mbese n'ubucuti bwagombye kuba hagati y'abavandimwe. Ubwo rero ntabwo Burundi bwasaba Kagame ngo nasabe imbabazi, ibyo ntibishoboka. Ariko nibura agazakora ikintu gisa naho ari ugusaba imbabazi, akarekura ingabo za Buyoya n'abamukorera bari mu Rwanda. Bigaragara ko bategura ibitero ku Burundi. Ikindi kintu ngira nasanze kitabaye cyiza nuko Perezida Nkurunziza amaze gupfa, u Rwanda rwohereje abasirikare ibihumbi n'ibihumbi ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. N'uwaba n'umwana muto yakumva ko mu gihe igihugu kiri kuyaga
cyagira umuryango wari perezida kitaranamusezeraho kitaranamushyingura, umuntu wese yabyumva ko Burundi butashakaga kugira icyo bwakora muri icyo gihe, niyo bwaba bufite icyo gitekerezo, ariko ntabwo nta intention bwari bufite yo kuba bwatera u Rwanda. Ariko u Rwanda rwahise rwohereza abasirikare ibihumbi n'ibihumbagiza ku mupaka, bamwe bajya ku mupaka w'ikirundo, abandi bajya nk'uko wabivuze ombe bajya mu Minembwe. Bariya bagiye Minembwe harimo strategie ebyiri, hari ibyo kugira ngo bafate igice cya Kongo, ariko hari n'uburyo bwo gusa n'abagota Burundi, kuko iyo bafashe kajya gace kwa hakurya umeze nk'uri Bujumbura mu by'ukuri. Ibyo byose rero imbabazi nta zindi, ntabwo Kagame ateze kuzavuga ngo nsabye imbabazi, ariko abo basirikare biyohereje hariya kujya kubangamira inyungu z'u Burundi n'iza Kongo, nazihavane nahita zicyura abanyamurenge, kandi nabo barayimusabye. Ndashaka kuvuga abanyamurenge biyumvamo ubunyekongo mbere yo kwiyumvamo ubunyarwanda cyangwa ubututsi, baravuze bati aha ni iwacu nimusubire iwanyu, ariko ingabo za Perezida Kagame ziracyahari, ziracyahakambitse. Ubwo rero nongeye kugaruka ku byerekeye Burundi, rwose ndagira ngo abarundi babe maso, ntibasamire hejuru ibyo Perezida Kagame yavuze, kandi nzi ko atari ko bazabigenza, ahubwo bakanure barebere kure nk'uko bita imbonerakure, babe imbonerakure. Kuko imbonerakure ntabwo ari izina ribi, imbonerakure ni umuntu ureba kure akaba azi ibibi cyangwa ibyiza biri imbere, ntiyirohe ngo agende atazi yajya. Muvandimwe wombe rero kuri iyo ngingo ngiye nicyo nabitekerezaga, ariko niba hari ikindi gitekerezo bashaka kubitangaho wagitanga, bitabaye ibyo kandi tukagana ku ngingo ya kabiri irebana n'ukuntu francophonie OIF, umuryango w'ibihugu bivuga igifaransa, witwa ko wakomoreye u Burundi, ko ibihano bari barabuhaye bagiye bakabukuraho, mbese bakaba ababyeyi beza. Uburundi bwari bwakoze ikihe cyaha cyatuma babufatira ibyemezo? Wibuke ko icyo gihe babifashe hamwe na Union Européenne, biriya bihugu byibumbiye mu muryango w'i Buraya, Abanyamerika n'abandi benshi. Mbese abantu bose muri kiriya gihe basaga n'abashyigikiye Perezida Kagame bafashe ibyo byemezo byo guha akato u Burundi. Kiriya cyemezo cyenda gufatwa cyemewe mu nama y'ejo, urakibona ute muvandimwe Ombe? Murakoze cyane, ikiganiro ndumva turi kuganisha kuri iyo ngingo ya kabiri, ariko hari akantu gatoya cyangwa se tubiri nari nshatse kugira ngo nongere kuri iyo point ya mbere twari dushoje. Nkuko wari ubivuze, abarundi wabivuze neza ukuntu bo basobanuye politike yabo bayishaka kuyishyira ku murongo, kandi uburyo bayishize ku murongo bikaba bifite byinshi byabarinze kugira ngo politike yabo idakomeza kuzamo akaduruvayo, ku buryo ayo masezerano ya Arusha bakoze bumvikanye uburyo bazajya basangira ubutegetsi, ariko binyuze no mu moko yabo, kuko bo bayavuga ku mugaragaro. Umututsi w'umurundi avuga ati nje ndi umututsi, umuhutu w'umurundi avuga ati nje ndi umuhutu, umutwa nawe akavuga ati ndi umutwa. Ndetse n'imyanya bagiye bagenerwa muri government yabo, imyanya nayo ikabizwi mu buryo runaka. Noneho ku rundi ruhande kwa Kagame ho, oya ngo nta moko akibayo, bose n'abanyarwanda, nta batutsi babayo, nta bahutu babayo, nta batwa babayo, ariko hakabayo abantu bafunzwe, hakabayo abantu bitwa ko bakoze n'ubundi bagomba kuba barahari, kuko iyo jenoside yo yarahabaye, yarakozwe, ifite n'abayikoze. Jenoside yakozwe bakavuga ko ari jenoside yakorewe abatutsi. None ko yakorewe abatutsi, urumva si idafite abayikoze? None se kukiho
icyo kibazo baba bumva yuko niba bagifite à l'intérieur mu Rwanda bagomba kumva yuko necessairement cyagombye kwambuka imipaka kikajya no mu bindi bihugu, ku buryo abantu bumva yuko niba habayeho ubushamirane hagati y'amoko runaka cyane nko muri Kongo kuko hariyo abatutsi, no mu Burundi kuko hariyo abatutsi, niharamuka habayeho umushamirane runaka, ukutumvikana runaka, ukudahuza runaka, u Rwanda bari rwo rwa mbere ruhagurukana iyo jenoside, ngo hari jenoside iri gutegurwa mu Burundi, hari jenoside iri gutegurwa muri Kongo, nk'uko uyu munsi bamwe basigaye bajya kuri za radio Rwanda n'amateleviziyo amwe yo mu Rwanda birwa badusiga iyo myanda yuko muri Kongo ngo hari gutegurwa jenoside runaka. So ubwo rero iyo politics ndumva ubwabo yarabananiye, ntibagire ngo uko yabananiye niko yagombye no kunanira ibindi bihugu. Icyo kibazo abarundi cyo baragikemuye. Ako karaka mbere. Aka kabiri, erega haracyariho n'akandi kantu kagipfunyitse n'ubu. Byaba ubu tuvuga ndikarafata intera runaka ngo abantu bazamenye amaherezo yako. Ariko mbare na mbariro bazagashakira umuti, kandi byanga byakunda ntikizahora bagipfundikiye mu kibindi nk'uko bapfundikiye mapping report muri Congo. Ejo numvise ngo mu Bufaransa bakoze decision kuri ryahanurwa ry'indege ya Habyarimana ngo batanze umwanzuro wa no lieu. So ubwo rero nubwo Ubufaransa bwakoze gutyo, ariko abantu nibaje bibuka, abantu bari kutwumva nibibuke yuko hagati y'u Burundi n'u Rwanda, usibye n'ibyo bibazo byabayeho hagati ya government ya Nkurunziza na government ya Paul Kagame, haracyarimo n'ikindi kibazo kitari cyavugwaho, ariko amaherezo kizanavugwaho, kandi naco ntago kizazana umuka mwiza hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Umunsi mu Burundi bagiye mbere bakavuga ati amaherezo aho bukera naho bwirira, turashaka sasa kumenya ukuri kuhanura iriya ndege, kuko wayiguyemo si perezida w'u Rwanda gusa Habyarimana, ahubwo na perezida wacu w'u Burundi yarayiguyemo. Ubwo rero ibyo byose biri mu bintu biguma kubuza amahoro RPF na Kagame ku giti cyabo. So ubwo rero bakaba bashaka twikindu cyazana kaduruvayo kugira ngo iyo dossier yindi isa niyibagirana, iyo dossier yindi base n'abayicubije. Ariko hari ukuntu bazagira gutya yagire ngo ari gukomeza kuyorosa, ahubwo nako yagiye kuyorosora burundu. Ako karaka kabiri. Rero kuri iyi dossier ya francophonie, iyi dossier ya francophonie nayije kuzana ibindi. Abizi ko iyi francophonie nawe yazanye ibibazo byinshi cyane, ku buryo no mu Bufaransa ubwaho igihe hakorwaga amatorwa ariyo yashize Louise Mushikiwabo ku buyobozi bw'iriya francophonie, no mu Bufaransa ubwabo hari hagiye kubamo akaduruvayo kubera iyo dossier. N'Imana yaje gufasha gusa. Ariko nabyo muri iyo francophonie kumva yuko basaga n'abafasha Burundi ari igihugu francophone, totalement francophone, bagasa n'abakigije hirya, bakagenda bakazana igihugu totalement anglophone, akaba ari cyo bashira mbere ngo nicyo babonye ko bari bushigikire umukandida wacyo. Ubwabo inzu ndangamuco z'uro rurimi rw'igifaransa Kigali hari hashize nk'igihe gitoya bazishenye. Ako kantu karacyafite byinshi kari gahisha icyo gihe. Ariko nanone bikagenda bikajya kuri iriya kibazo cya genocide yabaye mu Rwanda mu 1994, kuri u Rwanda rwagumye kurega Ubufaransa nabo bwiregura. Donc bashaka positionnement yuko u Rwanda cyangwa se Kagame na RPF yiwe bashaka gukomeza kwikavaringa kugira ngo batajya hagaragara kubera uruhare runaka bivugwa ko bagize muri izo ntambara zabaye mu Rwanda na genocide ubwayo.
noneho ku rundi ruhande ubufaransa nabwo sinzi ukuntu navuga, hari verbe y'igifaransa bavuga amaduwe ni koroshya, ni nka kwa kundi kurya bavuga ngo ujya gufata imbaraga sangwa ayoshesha amacanjwe. Ubwo rero ubufaransa nabo bugira bati ati twagira dute kugira ngo turebe ko twahosha uburakari bwa Kagame, mbese baza kubaha iyo francophonie ari nka kado bari kubahereza ngo barebe ko bacubya ubwo burakari bwa Kagame. Cyo ni cyambere nashatse kuvugaho. Ntago byumvikanaga ico gihe yuko baheza uburundi ari un pays francophone bakayishira mu nguni nko hirya nubwo batayisezereye muri francophonie, ahubwo kikaba ari cyo gihe cyo gufata igihugu kiri anglophone, totalement anglophone, akaba ari cyo bahereza ubuyobozi bw'iyo francophonie. Aho harimo akabazo kera. Noneho biza guhurira mu icyo gihe sasa yuko na bya bihugu byo muri communauté internationale runaka nguko babimenyereye bavuga ngo baduhaye independence, ubwigenge bya hehe byo kaje, bamenyereye kwivanga mu miyoborere y'ibihugu byacu b'ibinyafrika kubera ubukene runaka no kubura leadership na institutions zikomeye, nuko bagumye gushaka kujya bivanga muri politics y'u Burundi. Nkurunziza babera ibamba. Kandi uyu mugabane wacu wa Afrika kubura abantu nka Nkurunziza, kubura abantu nka ba Gaddafi, kubura abantu nka ba Robert Mugabe, kubura abantu, so Afrika ikomeje guhomba, ikomeje gutakaza abantu. En fait muri iyi minsi mike, muri iyi myaka ishize, Nkurunziza nawe ari mu baperezida babashe kwereka umuryango mpuzamahanga, kwereka abo bagashaka buhake, abo barusahurira mu nduru yuko hatabayeho n'inkunga zabo zo kubeshesha Afrika ishobora kwigenga, ishobora kwiyobora, ishobora kwihaza mbese. Noneho icyo nicyo cyabaye icyambere, yuko Nkurunziza atashatse yuko bamuha des injonctions mu miyoborere y'igihugu cye. Icya kabiri, haje kuzamo icyo bitiriye ngo troisième mandat ya Nkurunziza. Troisième mandat ya Nkurunziza yaje kuzura ibindi bibazo, ndetse usibye na President Kagame, hari n'ibindi bihugu byo muri ubu Burayi byari bishigikiye abo bapuciste bumvaga yuko bagiye guhirika Nkurunziza yari yazindukiye muri Tanzania, bagashiraho undi bumvikanyeho na Kagame, kuko hari izindi ambition bari bafitanye na Kagame, ndetse zifite n'umugambi mugari atari gusa ku Burundi ahubwo ku bihugu b'ibiyaga bigari byose. Ariko Imana yaje kubiburizamo birapfuba. Bipfubye rero nabyo byabagijeho isoni, barebye ukuntu yabananiye ngo bamwinjirire mu miyoborere y'igihugu, kuko Nkurunziza yari yamaze kubona icyo bashaka n'icyo bagendereye. Yarazi ko barashaka kuza nyine babeshabesha twa tundi babeshesha ngo n'inkunga, ngo n'imfashanyo n'ibiki, babona uko bamurandurana imizi. Noneho barangije baza kwifashisha ya manda ya gatatu. Aho ibyo byose hamwe n'ibindi wenda ntabasha kwibuka kurondora, nibyo byaje kuzamo ngo ni ibihano bya francophonie, ibihano bya Union Européenne, ibihano bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibihano by'imiryango yindi runaka na runaka. Ariko après tout cela, na nyuma y'ibyo byose, le Burundi a survécu. Uburundi bwakomeje kubaho kugeza ubwo ubwabo Burundi nanone buteguye n'amatora yabo bwite. None uyu munsi kumva yuko Nkurunziza nanone amaze gupfa, Evariste ntaramara iminsi ingahe, bakumva bahitse basimbuka ati tugiye gukomorera Uburundi twebwe nka francophonie, dukureho ibihano twari twarafatiye Uburundi. Ni nka bya bindi nanone twahoze tuvuga mu kanya bya Kagame, ntaho bitaniye. Kandi mumve yuko commande ya francophonie sorry, commande ya francophonie iri Kigali. Uriya uhagarariye francophonie ubu ngubu Madame Louise Mushikiwabo yagiye kuyobora uriya muryango avuye muri Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda.
ubwo rero murumva yuko kudatekereza yuko ibi byo kuvuga yuko ngo francophonie igiye kudohorera Uburundi ngo bakureho ibihano, nta muntu uriho utabitekereza yuko Kagame yaba abifitemo n'akaboko. Nanone mbese muri ya maresha mugeni ashaka gukoresha abone ejo n'ejo bundi azumvisha Uburundi ko babigizemo uruhare kugira ngo badohorerwe muri francophonie, aciye muri Louise Mushikiwabo, utuntu nk'uto tuduhenda abana. Ariko nta kindi kihishe inyuma yo kuvuga ngo bagiye kudohorera francophonie, ni ukugira ngo babegere n'ubundi biyegereze Evariste, ubundi Kidobya ibona ukwikomeza. Nta kindi kihishe inyuma aho ngaho, ni inyungu zabo, si inyungu z'Uburundi. Murakoze, wenda turakomerezaho. Urakoze cyane. Izo ngingo uvuze zirakomeye, kandi koko umuntu wese ushobora gusesengura imyifatire ya francophonie, ni ukuvuga mu by'ukuri ni imyifatire y'ibihugu bigize francophonie, ariko ni igitekerezo kiba cyazanwa nanone na secrétaire général wacyo ariwe Louise Mushikiwabo, umunyarwandakazi wayoboraga minisiteri y'ububanyi n'amahanga. Umuntu ahubwo ashobora no kwibaza ati ese ibyemezo byo gufatira ubundi bihano ubundi byari byatewe n'iki? Ko mu nshingano za francophonie bavuga ko francophonie mu ngamba yahawe n'ibihugu biyigize igomba no gushyigikira demokarasi muri Afurika no mu bihugu byose bigize uwo muryango. Demokarasi rero ufasha u Rwanda ukagereranya n'u Burundi, wakwibaza utese kuki ari Uburundi bwahanwe? Uburundi bwahanwe buhanirwa iki? Muri 2015 nyuma yaho perezida Nkurunziza atorewe ubwa kabiri, bavuga ngo ni manda ya kabiri arangije, ariko mu by'ukuri yaratangiye iya nyuma. Atowe ubwa kabiri kuko ubwa mbere yari yatowe na rubanda ni muri 2010. Mbere yaho yari yatowe n'abari bahagarariye inzego zinyuranye, ariko ntabwo yari manda iteganyijwe n'itegeko nshinga. Yari nk'umuyobozi wa guverinoma ya transition. Icyo gihe urukiko rukuru rw'u Burundi, Cour constitutionnelle, rwahamije ko amatora yagenze neza kandi ko perezida Nkurunziza yari afite uburenganzira bwo kwiyamamaza agatora. Byaje no kwemezwa no guhamwa n'urukiko rw'akarere rwa East African Community. Icyo ni icyemezo gikomeye cyagaragaje nyine ko itorwa rye ryari rikurikije amategeko, ariko abashatse kumukura ku butegetsi, bashatse gukora kudeta, banze kuva ku izina. Birumvikana kuko impamvu bari batanze zari zirimo ibinyoma byinshi. Aratowe, ageze hagati aravuga ati ngewe nkurikije itegeko nshinga y'igihugu cyanjye, iyi niyo manda ya nyuma nshobora kuba naratoreho kuba perezida wa repubulika. Aravuga ati nge ubutaha sinziyamamaza. Muzi ko batangiye kujya bavuga ngo buriya ngo ni ukubabeshya, ngo waziyongera yiyamamaze azongera atorwe. Bamwe bakavuga bati na perezida Kagame yabeshya abanyarwanda ko atazongera kwiyamamaza kandi yari yamamaje. Ariko perezida Nkurunziza we yabaye umutica mu mugambi, kuko manda ye irangiye yabwiye abarundi ati mbasezeyeho, nimushyireho undi perezida ugomba kujya mu mwanya wanjye. Byarabaye rero. Ni ukuvuga ko abarundi bagaragaje ko bemera kandi bazi demokarasi icyo bivuga. Amatora yagenze neza, wabivuze. Nta mafaranga bavanye mu mahanga, nibo ubwabo bishyuye amafaranga yo gukoresha amatora. Ariko mu bindi bihugu byo muri Afurika igihe cy'amatora iyo kigeze bakwirakwira ku isi hose basabiriza bavuga bati nimuduhe amafaranga yo kugira ngo tubashe gutora perezida wa repubulika. Abarundi bishakiye uburyo bwabo barabikora, bigenda neza. Perezida Nkurunziza yitabye Imana, inshingano ye yayigejejeho abarundi. Icyizere yari yabasabye kumugirira yakigaragaje koko. Mu Rwanda
perezida Kagame amaze gutorwa inshuro twese tuzi, ndetse ubushize yashyizeho n'itegeko rishya rimuha uburenganzira bwo kwiyamamaza kugera muri 2034. Francophonie rero twavuze ko ifite ubundi mu nshingano zayo gushyigikira no gukwirakwiza no kwamamaza amatwara ya demokarasi. Ati bariya bakoresha demokarasi, bariya bemera demokarasi, turabahannye, tugiye no kwivanga mu mategeko y'igihugu cyabo. None ejo bundi babona amatora agenze neza, perezida Nkurunziza atanze umwanya nk'uko yabisezeranyije, bagomba kuba barakozwe n'isoni bakavuga bati nyamara bariya abantu twarabarenganyije. Icyo twavuga ahubwo twakwifuza ni uko n'ibindi bihugu byose n'indi miryango yose yarenganyije Uburundi, yarenganyije abarundi, ikabicisha inzara, kuko n'imfashanyo Uburundi bwabonaga z'amahanga zari zarahagaze. Uretse ko wabivuze nabyo, ntabwo byatumye abarundi bacika intege, barakomeje bakora ibyo biyemeje, n'amatora ararangiye. Ubwo rero ngasanga n'iriya Francophonie mu by'ukuri bagomba kuba, nubwo hashobora kuba harimo imitego yego, ariko harimo n'ibihugu buriya bireba bikavuga bitari ko hari umuntu ushobora kuba yaratubeshye kuvuga ngo mu Burundi nta demokarasi haba, ngo mu Burundi bakora ibi. Igihugu cy'u Rwanda abantu bapfamo buri munsi, kuko ubundi byerekeye uburenganzira bw'ikiremwamuntu, Francophonie nabyo igomba kubyimakaza, ikabikorera, mbese ikabyigisha ibihugu biri muri uriya muryango. Igihugu nk'u Rwanda nta na rimwe cyari cyahanwa aho guhanwa, ahubwo kirahembwa bakagiha kuyobora Francophonie, kandi icyo cyarirukanye ibintu byose birebana n'igifaransa, kuko Francophonie ni umuryango w'ibihugu bivuga mu gifaransa kandi bishinzwe ubundi guteza urwo rurimi imbere. U Rwanda rero siko rwabigenje, kuko n'igifaransa cyavugwaga mu Rwanda baragiciye. Aho niho umuntu yakwibaza ati ese iriya miryango mpuzamahanga umuntu yayizera, cyangwa ahubwo nabo niba gashaka bo hake, dore cyane cyane ko usanga iyo miryango nubwo bashyiraho abayobozi bo mu bihugu biciriritse cyangwa ibihugu bikennye, mu by'ukuri usanga iyo miryango iyoborwa n'ibihugu binini nk'Ubufaransa, nka Francophonie twavuga ko ari Ubufaransa na Canada, n'ibindi bike. Ariko nk'u Rwanda, Uburundi, yewe na RDC yagombye kugira umwanya wa mbere muri Francophonie, kuko nicyo gihugu cya mbere kirimo abantu benshi bavuga igifaransa kurusha n'Ubufaransa. Na RDC Congo ntabwo ihabwa umwanya ikwiriye. Hari ikindi kintu nashaka kugarukaho kugerekeye u Rwanda n'Uburundi, ariko wabaye nk'ubivuga mu kanya uvuga uti mu by'ukuri ibyo bakorera Uburundi si Uburundi bireba gusa, bigomba kuba bireba n'akarere kose. Uribuka ko igihe u Rwanda rwateraga mu burasirazuba bwa Congo, dans l'est de la République démocratique du Congo, icyo gihe SADC, muri uyu muryango w'ibihugu byo mu majyepfo, yashatse kohereza abasirikari ariko babura aho babacisha. Abatabaye icyo gihe bo muri SADC baciye mu Burundi, baragenda, nibo babashije guhagarika inyeshyamba zari zishatse kongera kuzana akaduruvayo, ariko mu by'ukuri zitumwe na Perezida Paul Kagame. Aho naho hari ikintu byasize kimeze nk'inzika, kuko Perezida Kagame yareze Nkurunziza ko ari we watumye SADC yibasha kuza kumuhagarika. Harimo inzika ikomeye cyane. Bityo rero umujinya n'inzika Perezida Kagame afitiye Uburundi, harimo n'ako kuntu ko kuvuga ati Uburundi bwanze kumfasha kujya gufata Kivu, Uburundi bwaranzitiye bufatanyije n'ibihugu byo muri SADC n'ibindi byinshi wenda twazagaragaho ikindi gihe gikomeye. Kuko urabona
buriya umuntu Kagame ashingiyeho ashaka kugira ngo mu Burundi hagize igihinduka aba ari we wongera kubuyobora ni uwahoze ari perezida Buyoya inshuti ya Kagame magara nimba ibihugu by'i Burayi Ubufaransa Ububiligi Suisse Ubudage n'abandi niwe mu by'ukuri bashyize imbere bategereje ko hagira igihinduka mu Burundi kugira ngo agaruke ku butegetsi buriya rero inyuma hihishemo n'ikindi kintu yego cyampatse ibihugu ariko harimo n'ikintu cyo gushaka guhindura ubutegetsi bw'u Burundi ngo bwongere busubizwe abahozeho kera tuzabigaruka ikindi gihe none wenda tuvugisha amagambo dutobore ariko ariya magambo nk'uko wabivuze ashobora kuba arashaka gushimashima abategetsi bashya mu Burundi ariko bafite undi mutego babateze Imana ibababarire natwe tubabarire tube twibeshya ahubwo twe tugize Imana twaba twibeshye mu gusesengura kwacu twaba twibeshye ariko kandi nta wabura kubikeka kuko iyo uzi ukuntu perezida Kagame akora ibyo yagiye akorera hirya no hino muri Kongo cyane cyane nta wabura gukeka ko ibyo yavuze ejo ko Burundi bubishatse bakongera bakabana kandi ntabwo Abarundi bigeze basaba ko batana n'u Rwanda mu mubano mwiza ni u Rwanda rwabiteye ubwo rero twabifuriza kugira amahoro tukabifuriza no kubona kure mu buryo bwiza kubimbonera kure zibona zikarenza umupaka w'u Rwanda n'Uburundi bakareba ibibera hakurya bakareba abasirikare bari ku mipaka y'u Rwanda n'Uburundi bakareba biriya bajya kumva ngo Burundi bwateye u Rwanda kandi ari ibintu bya tekinike byo gutekinika biturutse i Kigali ukumva iby'amaradiyo na za shani YouTube byandikirwa cyangwa bikorerwa mu nkambi z'impunzi z'Abarundi ibyo bavuga n'ibyo babeshya kugira ngo batere Abarundi ubwoba ukibaza utese abantu nk'abariya bahabwa icyicaro bagahabwa uburyo bwo kuvuga icyo bashatse kugira ngo bazane umwuka mubi mu gihugu cy'abaturanyi biriya bintu koko harimo ubucuti icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo twabana neza kandi bakomeza gufasha abantu bashaka kudestabiliza Burundi uvandimwe ombe rero rwose ndumva uyu munsi wenda twaba turekeye aho ikiganiro twagiranye ndagishimye ni cyiza tugomba kugerageza gukurikirana ibibera mu karere k'iwacu kuko amahoro mu Burundi mu Rwanda no muri Kongo no mu bihugu bindi duhuje akarere areba twese ubushize mu kiganiro twagiranye mu Gifaransa twarabivuze iyo mu Burundi hatari amahoro mu Rwanda ntashobora kuhaba muri Kivu ntashobora kuhaba kandi muri Kivu hatari amahoro Kongo yose nta mahoro igifite ndetse na Uganda ho Tanzania Zambia hepfo nta gihugu kiba gifite amahoro muri ako karere twebwe rero turi abantu baharanira amahoro baharanira imibereho myiza y'abaturage bo mu karere kacu kandi nk'uko iyi chaîne ya televiziyo yacu ya chaîne YouTube twayise Grand Lac Synergie no kuvuga ko tugomba gufatanya kugira ngo turebere hamwe ibera mu gihugu kimwe twige ingaruka cyagira mu bindi bibera mu gihugu cya Kongo turebe ingaruka byagira ku Rwanda no ku Banyarwanda ku Barundi ku Baganda nibyo byatuma dufasha cyangwa tugafatanya n'abandi Banyarwanda Barundi n'Abanyekongo nabo mu karere kose kubyumva kugira ngo niba hari ikigomba gukorwa gikorwe niba hari icyo tugomba gukora tugikore niba hari icyo tugomba gufatanya gukora dufatanye ni icyo kizatuma dutera imbere icyo nahamagarira abakurikira ibiganiro byacu nuko nabo twafatanya kujya dusesengura ntabwo ari njye na Ombe Nyamombeza tuzajya dutanga ibiganiro twenyine tugira n'abandi batumirwa chaîne yacu irafunguye rwose Grand Lac Synergie yiyemeje gufatanya na la Tribune Franco-Rwandaise kugira ngo tujye dusesengura ibibera mu karere kacu
amarembo rero arakinguye, mujye muza muri benshi tuganire, dutumize n'abantu baduha ibiganiro, noneho tubabaze n'ibibazo, tuzaba tubamenyesha mbere igihe kitaragera umutumirwa kugira ngo mutangire mwitegure kumubaza ibibazo. Murakoze cyane. Ndagira ngo nsabe muvandimwe Ombe kuvuga ijambo rya nyuma abasezeraho, kandi nanone nongeye kumushimira kuko ikiganiro yaduhaye uyu munsi, ubusesenguzi bwe cyashimishije, ngewe ku giti cyanjye cyashimishije, kandi nizere ko namwe kizabafasha kumva ingingo twize uyu munsi, kuzisobanukirwaho neza. Murakoze. murakoze cyane bavandimwe, mukomeze kudukurikira muri iki kiganiro. Mbere y'uko tunasoza n'ubundi nk'uko bari bampaye ijambo ryo gusoza, ndavuga akajambo gatoya gusa. Ni ukuntu muri ibi byose uko twabivuze, uko twabisesenguye, hari akandi kantu abantu batagomba kwibagirwa, yuko kugeza n'ubu ibyo RPF na President Kagame bagiye bakora ku butaka bwa Kongo birazwi. Ibyo yaratangiye kujya akorera ku butaka bw'Ubugande birazwi, byaje kuzana n'amakimbirane kugeza n'ubwo atarabonerwa umuti, kandi ari abantu bari bameze Museveni na Kagame nk'abonse rimwe. Ariko murebe aho bigeze, kumva ko abanyepolitike batavuga rumwe nawe bahungira muri Kongo, akabakurikiranayo akabakocorerayo, abatashoboye gukocorerayo akabatambikana akabajyana i Rwanda akabarangiriza iyo, kujya basanga mu Buganda akabarasira iyo, kugeza n'ubwo arenze n'imipaka akajya muri Afurika y'Epfo akabarasira iyo. Noneho yumvaga yuko uko avogera Kongo, uko avogera Ubugande, yumvaga yuko niko yagombye kugira n'ako kaboko karekare i Bujumbura. Ariko kuba byaramunaniye ako kaboko karekare Nkurunziza akakabona hakiri kare, akagakumira akagafungira imiryango n'amadirisha, dore ikindi kintu cyamuteye ikirungurira no kuzamura ibibazo cyane. Uzarebe urebe n'umuntu wananiwe kuyobora urugo rwiwe, akenshi ibibazo ajya kubishakira wenda no mu baturanyi, ati niyo ibibazo bituruka. Ubwo rero kuba yarananiwe urwiwe n'ubwo rurimo, abantu bose barabizi yuko nta munyarwanda uri hari wishimiye uburyo bayobowe hariya n'inkoni y'icuma, ifuni gusa inyundo. Hari akantu umuntu umwe yigeze ansetsaho, wenda niko ndangirizaho, avuga ngo ukuntu igihe RPF yamamazaga Kagame, ngo hari ahantu bigeze bajya mu cyaro kujya kwamamaza Kagame, hari ukuntu bashiraga amafoto yabo h'igipfunsi kimeze gutya, noneho bakajya baterera icyarimwe ati gutora Kagame ngo ni ihame. Noneho ngo baze gukanguka, ngo bumva abandi baturage bari nko hakurya batangira kumva bo bafite iyindi ntero da, batera ngo gutora Kagame, bakumva abandi baravuga ati ni inyundo, ni ihama. Ihame rihindutse ihama. Apana inyundo, sorry. Ati ni ihama. So ako kantu nari ngavugiye nyine ko kugira ngo abantu bumve yuko abantu bose bari muri riya Rwanda suko bashigikiye biriya biri gukorwa, n'aba bishigikiye ni kagatsiko gatoya gusa, kabibona ukundi kimwe na Kagame nyine, kubera yuko nabo nta yindi shwa bafite. So aho nshaka gusoreza rero no gusaba inshuti n'abavandimwe badukurikiye bazakomeza no kudukurikira muri iki kiganiro. Twebwe ntago turi aba YouTubers. Aba YouTubers ni babandi basigaye bakora ibiganiro, basigaye bakora entertainment, basigaye bakora ibyo bakora kuri YouTube bagamije yuko amaherezo bazagwiza ibyo bagwiza, aba likers, aba viewers n'ibiki, ahasigaye bagatangira bagashaka amafaranga muri YouTube. Oya, urubuga rwacu nk'uko umuvandimwe Jean Marie Vianney yabivuze,
ni urwo gutangaho ibitekerezo bijyanye n'ibihugu byacu byo mu karere k'ibiyaga bigari. Rero ngwino uzane ibitekerezo byawe, imiryango irakinguye, kandi icyo wakora gusa niba wumvise ikiganiro runaka twagize ukumva harimo ibitakunyuze, witukana, andika comment nzima usobanuza aho wumvise bitagiye cyangwa bitajyanye n'ibitekerezo byawe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, niba ikiganiro wagikunze ukabona ko uru rubuga rushobora kuzaba urubuga uzajya uvomaho ibitekerezo n'ubwenge n'ibindi, wenda n'amateka, kuko tuzajya kure, niho tukiri mu ntangiriro, uzajye udufasha ukore gusa share. Numara kumva ikiganiro ugire n'indi nshuti ucyoherereza ati ngwino nawe wumve kuri aya makuru ari kuri uru rubuga, ku buryo tugira abantu benshi badukurikirana. Uko mutwumva muri benshi niko turushaho gutanga ibitekerezo, niko turushaho no kubaka ibihugu byacu no guharanira amahoro arambye tuzasigira abana n'abuzukuru. Murakoze, murakarama. Murakoze cyane muvandimwe Ombe. Icyo nakongeraho nabwira abavandimwe n'inshuti bakurikiye ibiganiro byacu nuko umwihariko wa chaîne YouTube yacu nk'uko Ombe bivuze, si ukundwa n'abantu benshi cyane kugira ngo nta mashyengo tuzashyiramo, nabyo si bibi, ariko ni ugusesengura ibibera mu gihugu cyacu birebana n'amahoro, birebana n'intambara, birebana n'ubuzima bwiza, birebana n'amacakubiri, byose twabivuga kandi ntacyo duciye ku ruhande. Kandi tubijeje ko twe tutazajya mu byo kuba twakwirakwiza ibitekerezo byo kwangana cyangwa byo kwanganisha bamwe. Ikindi nanone cy'umwihariko ni uko twebwe ibiganiro byacu tuzajya tubikora mu ndimi zo mu karere hafi ya zose. Izivugwa cyane mu karere ni ukuvuga Igiswahili, ni ukuvuga Ikinyarwanda, Ikirundi, yewe n'amashini biba ngombwa dufite abantu benshi bayazi cyane, Igifaransa, Icyongereza, Amarega, indimi z'iwacu zose. Nituzajya tujya kwiga ibyo mu Burundi tuzajya dutumira impuguke cyangwa umuntu mbese w'inararibonye w'umurundi cyangwa abarundi. Nitugera kuri Kongo tuzajya dutumira impuguke, inararibonye, abantu basobanukiwe ku mateka no kubibera muri Kongo. Icyo rwose ni ikintu tubijeje. Tuzatanga ibiganiro mu Cyongereza, abakizi bakivuge basobanurire abacyumva. Impamvu kandi twashyizemo Igifaransa n'Icyongereza nuko dushaka no kujya dusobanurira nyine abanyamahanga bakure kugira ngo nabo bamenye ibibera mu karere k'iwacu. Maze rero ikiganiro cy'uyu munsi tugisozereje aha, tubizeza ko mu cyumweru gitaha tuzabagezaho ikindi kiganiro, kuko twe ntabwo twabona uburyo bwo gutanga ibiganiro buri munsi, dufite n'ibindi tuba turimo, ariko tuzajya nyine dusesengura, dushishoza ku byabaye muri icyo cyumweru, tunareba ibishobora kuba mu bihe bizaza. Murakoze cyane, mugire weekend nziza. Imana kandi ikomeze ibarinde, Imana ibahe amahoro, Imana ibahe kurwanya kiriya cyorezo cya coronavirus, Imana ibe hafi y'abicirwa babo muri Kongo, muri Ibeni, muri Ituri, yewe ni Bukavu. Muzi ko n'ahandi hose muri iyi minsi hagiye haba imyigaragambyo ikagwamo abantu batari bake, nabo tubatuye amahoro. Turagira ngo bose amahoro abagereho, kandi twifuje cyane cyane ko mu karere k'iwacu Kongo, Rwanda, Burundi, twifuje ko kariya gace ka Afurika kaba intangarugero nk'uko byigeze kubaho. Murakoze cyane.